aravuga turi amugabo yavuze ngo turi fake abibwira abagenzi ngiye gupima imbaraga afite hanyuma ndimo mbwiriza inkubira manuka yita inkubita akaboko kaba paralize kajya inyuma mikorira ncika iragwa migiseri irashya nakaguruka ba paralize abantu bose bagwa igihumure mu rusengero bagwa muri koma sigara ntekereza sinigeze ngo hasi iyo mpamvu navuze ko twananiranye satana arabizi hamwe n'abadayimoni be n'abakozi be bose baziko twananiranye kubera Yesu Kristo uri muri twe nitwa Jacques Musonera ndagushimiye kuba uduteze amatwi kandi udukurikiranye ikaze kuri Shiro TV ndakunezererewe imana iguhe umugisha mwinshi uhabwe umugisha n'imana nkuko mwakomeje kubinsaba mugira muti mutugarure wa mugabo wambaye imbaraga zo kwizera uzivuga adategwa kandi ukoreshejwe n'imana igihe kitari gito mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo nanjye navuze ni sindi buze kubatindira ndahita muzana we wakoze subscribe turagushimiye nawe utari wayikora uyikore kugira ngo tujye tukugezaho ibiganiro byacu uko bijye bikurikirana imana iguhe umugisha mwinshi rero sindi genyine reka nongere niyegereze mwene data atwibwire n'amazina Yesu ashimwe cyane Yesu ahimbazwa cyane amazina ninde nitwa Nzeyimana Damascene Nzeyimana Damascene mukunze gukurikirana kuri Shiro TV iyagarutse twariho tuganira ijambo rivuga ngo ubushize ukwizera kurema ibitariho bikabaho kwizera kurema ibitariho bikabaho mfite ubamye bw'abantu benshi barimo bavuga bati urya mugabo ibintu yatwigishije twagiye tubishyira mu bikorwa turabyapurika biradukorera bati ongera umuzane twishimiye kongera kukubona kuri Shiro TV urakoze cyane n'umunezero udasanzwe amen namwe mwari muraho turaho turashimira imana mu rugo murashima imana yego sinzi rero aho uribuze guhera icyo nzi cyo nuko tugomba gukurikiza ya topic yacu n'ubundi tugakomereza nkuko twese twarabisezeranije hari ibyanditswe ufite bishobora kudushyigikira muri iri jambo ego birahari hanyuma iki ni igice cya kabiri ego ku gice cya mbere twari twavuze nyine hejuru yo kwizera kurema ibitariho bikabaho yego sobanura no ku mivumo ya karande gato uburyo umuntu ashobora kuyitsinda ubu turafata ku gice cya kabiri nyine yego dukomereza aho twifashisha amagambo y'Imana dusoma mu butumwa bwizwe bwanditswe na Luka yego igice cya karindwi y'umurongo wa gatanu kugera ku icumi karindwi gatanu icumi yego ijambo riravuga riti kuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi Luka ibice birindwi duhere kuri gatanu turagenda tugere ku icumi haravuze ngo kuko akunda ubwoko bwacu ndetse n'isinagogi yacu niwe wayitwubakiye Yesu ajyana nabo ageze hafi y'inzu uwo mutwara abasirikare amutuma inshuti ze ati nyagasani ntibirushye kuko bitankwire ko njira mu nzu yanjye nicyo gitumye ntekereza ko bitankwire ndetse ko nza uri ubwanjye ahubwo tegeka umugaragu wanjye arakira yego kuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi mfite n'abasirikare ntwara iyo mbwi umwe ntigenda aragenda nabwo iri ndi ngwino akaza nabwo umugaragu wanjye nikora iki akagikora Yesu abyumvise aramutangarira ahindukira abantu bamukurikiye ati ndabwira ukuri yuko ntabwo nari nabona kwizera kungana gutya habe no mu Bisiraheli izo ntumwa zisubiye mu nzu zisanga umugaragu akize aya ni amagambo ari mu butumwa bwanditswe na Luka igice cya karindwi niba ushatse uhera ku murongo wa mbere kugera ku icumi guhereye kuri gatanu rero aha harerekana ko abakuru b'Abayuda bagiye kwinginga Yesu kujya gukiza umugaragu w'umukapiteni yari yararwaye paralize iragenda iramuremaza aryamye hasi amagufa yarakonjamye adakora ariko kuri iri jambo ryitwa kwizera kurema ibitariho bikabaho nababwiye yuko ari ukwemera ko ibintu bishoboka nubwo byaba bikomeye bisobanuye ngo iyi ndwara abaganga bari barayinaniwe noneho umukapiteni atuma kuri Yesu ngo aze gukiza umugaragu abayuda bagenda kumubwira rero abayobozi b'abayuda baragenda baramubwira bati hariya hari umukapiteni mu ngabo z'abaromani agira ibintu bitangaje cyane agira bitatu icya mbere akunda ubwoko bwacu akunda ubwoko bwacu icya kabiri yubatse urusengero yubakiye imana urusengero icya gatatu akunda abantu bose noneho aha mu gukunda hari harimo no kwizera agira ihishurirwa ahita abona ko Yesu ari Imana yavuye mu ijuru ntiyaba kimutekereza nk'umwigisha gusa reba ibaza ariko nk'umwafandi mu butegetsi bw'abaromani icyo gihe yari umuntu uhambaye kuko ubundi roma niyo yari yarakoronije isi nk'uko leta zunze ubumwe za amerika umunsi zitegeka isi burya ntabwo zirirwa iyo bakoze inama bakababuza gutera baratera gusa abaromani niko bari bameze noneho atuma kuri Yesu
ngo aze gukiza umugaragu we bagezeho baramwinginga bati icyambera ku ndubwoko bwacu icyakabiri niwe batse rusengero ariyo sinagogi namazu bateranagamo basenga yego hanyuma rero cyagatatu uyu mugabo ni umugabo ugira umutima w'imbabazi abantu bose arabubaha agira urukundo mbese yagiraga imirimo myiza Yesu ngo abyumvise aravuga ati okay reka njyane namwe ndumva ari umugabo mwiza ukwiriye gutabarwa akimenya ko Yesu aje naye nababwiye kwizera ko kubamo ibice bitatu ari kwizera rusange kwa bose Yakobo 2:19 handitse ngo wizera kuko Imana ari imwe ibyo ni byiza ariko abadayimoni baragizera bagahinda umushyitsi mbabwira kwizera kwa kabiri kwitwa kuzana agakiza duheshwa no kumva ijambo ry'Imana niko twizereramo tukagira ibintu bitanu bituranga kwirukana abadayimoni gufata inzoka kunywa icyica kuvuga indimi no guhanura no gusengera abarwayi bagakira urumva ni ibintu bitanu bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazafata inzoka bisobanura gutsinda satani n'imbaragaza niko muri ko yivuze 16:17 imenyetso bizagumana n'abizera icyagatatu niba nk'ukica nta kiza batwara na hato cyakane bazavuga mu ndimi 5 urambika ibiganza ku barwayi bazakira abo barasohoka bigisha hose umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha akomeresha ijambo rye imenyetso byagendanaga naryo kwizera kwa gatatu ni ukwizera kw'impano y'umwuka wera kuno kwizera guturanye n'indi mpano gukora ibitangaza no gukiza indwara kuri mu itsinda rigizwe n'impano eshatu kwizera gukora ibitangaza no gukiza indwara rero Paulo yanditse mu Korinto 12:19 haravuga ngo unda gaheshwa n'umuka kwizera uyu mutware w'abasirikare afata impano yo kwizera ihita ibyara igitangaza ubundi umuntu wese uriho agomba kumva neza ko nimba ariho nabi none mu kwizera Yesu wazutse mu bapfuye n'imbaragaze hamwe n'umukabara na data wa twese ari we Imana kwejo hazaza hazaba heza nta muntu ugomba kubaho muzima wo kuvuga ngo ibintu byashoboka nimba ugenda n'amaguru ejo watwara imodoka nimba ugenda na moto wishyura shobuja waguri yawe nimba ukodesha wakubaka inzu nimba hari ibyaha byakunaniye wagira imbaraga zibitsinda kubera kwizera Yesu do mu bundi buryo kwizera ni imbaraga ziduhesha kwinjira mu migisha yacu no gutsinda ibifumo ya karandi yariyo yose kugira ngo umuntu wese abyumve neza noneho abwira Yesu ngo ndi umuntu utwarwa n'abandi mfite n'abasirikare ntwara Donc ajya mu buryo bw'imisumbanire mu mategeko asanga watumiye n'umwami w'abantu cyangwa mvuge ngo ni umujeneral kandi we ni capitaine none mumubwire ngo si ntabwo binkwiriye kwaza honde ntibinankwiriye konjya aho ari ahubwo aho ageze ategeke uyu mugabo mubonye bugufi namugurira fanta kuko ni umugabo ufite kwize ahageze ategeke tekereza kuba ndi gisozi yereka niho ntuye ngategeka ibintu biri nyamirambo bikaba ni mu rwego rwo kwizera niyo mpamvu ubona abakonikoni atuma imyuka ikagendera mu kirere yizereye mu mbaraga mva kuzimu za satani n'abadayimoni ya myuka igatera abantu bisazi cyangwa inyatsi ariko iyo yohereje ku mukristo wizera ntimufata isubira ikavuga ati aho dutumye ntibashoboka batunani ubu twarananiranye mu izina rya Yesu twebwe musonera nyine turi abantu bananiranye twananiranye cyane gute cyane neza narindi muri mu rusengero rwa ADPR Paroisse Rutiti mu karere ka Nyaruguru yego mbonamo ibintu bibiri harimo abarozi kandi bakubitisha inkuba yego harimo nabantu babasambanye bafite za kapote basambanisha uwo mwanya umwuka wararambwira ngo mbwirira abo barozi ko ari ba fake nta mbaraga bafite oya umwuka yavuganye nawe ngo iki arambwira ngo mbwira abarozi ko imbaraga bakoresha ari fake ari nabo bakaba ba fake ba fake ko Yesu ari we munyembaraga kandi ashobora byose hanyuma arambwira ngo babwire ngo n'inkuru bakubitisha ni fake nta gaciro zifite kandi ubwira abantu babasambanye bakoresha kapote bagasambana ko birinda indwara ariko ntibirinda icyaha yego babwire babireke hanyuma mbabarira ibyaha byabo bareke gusambana byose nibyo byo kuroga yego hanyuma agiye kiza kugera tusengera abantu ari ku murovu zumwe avamo aravuga turi amugabo yavuze ngo turi fake abibwira abagenzi ngiye gupima imbaraga afite hanyuma ndimo mbwiriza inkubira amanuka ihita inkubita akaboko kaba paralize kajya inyuma mikorira ncika iragwa migiseri irashya nakaguru kaba paralize abantu bose bagwa igihumure mu rusengero bagwa muri koma sigara ntekereza sinigeze ngwa hasi iyo mpamvu navuze ko twananiranye satani arabizi hamwe n'abadayimoni be n'abakozi be bose bazi ko twananiranye kubera Yesu Kristo uri muri twebwe nda abantu b'Imana ntibashoboka
ntabwo ari gupfa kubavogera uko wiboneye utuma ihembe ntiribashobore wakohereza ibitega ntibikoreho kubera ko dufite ubwami budasanzwe Imana ishimwe cyane aho uri hose mu isi yose menye ko turi ubwoko butavumika twarananiranye uwo mwanya akaboko kabaye paralize kagiye inyuma nakaguru kabaye paralize migukore yaguye migiseri yaheye nza gutekereza ndavuga nti ibi bintu niba arabarozo babikoze ngiye kuba itegeko akaboko nkagarure nimba ari imana iremera igitambo numva igi ry'imana rimbwiye ngo ibi byose mbikoze kugira ngo nereke abarozi ko mbarusha imbaraga kandi nayo nkwereke ko aho ugenda hose ngendana nawe ko nta kintu na kimwe cyagira icyo kigutwara arenge ufite ububasha bwose mu kuboko kwanjye kurayo kuboko ngo kurayo zamura kaguru ndakazamura abantu bose bareguka bava mu rupfu bari baguye muri koma bose ndebe inyuma mbwira umushumba nti wabibonye ko inkubari yankubise aravuga ati twese tuzutse nona haleluya ahari imbaraga zitwa kwizera kurema ibiteraho bikabaho ni ukwizera Yesu wavuye mu rupfu akaba ari buryo bwa data wa twese Imana ishimwe cyane hanyuma uwo mwanya akaboko ndakarambura muri rurare kuruvamo kaguru ndazamura muri ruvamo umurozi arumirwa daimoni zifata umuntu wari mwiteranira inyuma ngenda tuzirukanye ziravuga ngo aka kagabo bari bakadutumye ngo dusanze gafite imbaraga nyinshi ngo mbega kagabo toko nige yavugaga ariko umugabo witwa Yesu n'umunyembaraga akorana natwe rero twarananiranye ibyo amaso yange yarabibonye ndashimira Imana ko ariyo kwizera ariko pastor utararengaho abantu bajye bavuga bati abakozi b'Imana ngo basengera abantu bakazuka ibintu nibyo sibyo bimeze bite nibyo kuko ni ibintu biri biblique ni ikintu biri yemera bibiri byemera byagenze gute ni imyo story yime dore uko ijambo rivuga bibiri ratubwira ngo urebye mu isezerano rya kera Eliya yazuye umwana w'umupfakazi w'Isarefati yego Elisa azura umwana w'umucyune mukazi yego waza mu isezerano rishye ugasoma ibyakoze ni 19 itatu gatandatu uhasangaho Tabitali yapfuye yego baragenda bamushyira mu cyumba cyo hejuru muri etage baramworosa batumiza Petero araza ajya mu cyumba cyo hejuru abapfakazi barariraga berekana imyenda yose n'ibintu byose yagiye akora imyenda ibi bitenge yaguze amakanzu yabaguriye n'ibindi bikorwa barabata umuntu yapfuye Petero ajya mu nzu abaheza bose aravuga ati Tabita ndagutegetse ubugingo nibugusubiremo Tabita arazuka ibi rero byanditswe abaheburayo 13:8 baravuga ngo Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose none siko abantu bavuga ngo byari bya kera ibyo byo oya ntago byari bya kera byararangiye ngo nabitangaza bikibaho umushumba mu myaka ubayeho waba warigeze ubona icyo gitangaza umuntu azuka ubundi ikintu abantu bagomba kumenya igitangaza cya mbere ni uko wakiriye Yesu ukava mu rupfu ukajya mu bugingo icyo ni cya mbere ibitangaza bindi bikurikira ni ibitangaza n'ibimenyetso bishoroye n'umwuka wera nayo woraga muri ADPR mudugudu umwe bita Rwamikeri paruwasi ya Nyange ngira umudi yakonekaza witwa Liberata agahora kurama inda buri gihe senga Imana ndavuga nti ugomba guhagarika iki kintu cyo gukurama inda Imana irambwira ngo namushyiriyeho kugira ngo akomeze itorero nihagera nzabihagarika agera igihe noneho aza kurwara arapfa arangiza amasaha abiri yapfuye umugabo yari yatumije abantu bo kujya kumuheka baraza bicara isaha ebyiri akajya mu nzu akarira ne urarizwa n'iki arambwira ngo umugore wanjye yamaze gupfa ngo none sinzi icyo gukora bari baje guheka niba tubabwira kwitegura gushyingura ntago nzi icyo nakora ndamubwira ati umva icyo tugomba gukora nona banza ubwira abaturage batahe ubashimire ko bari baje kuguhekera hanyuma nurangiza kubasezerera kandi ubasezerera ubabwira ko umugore wari muzima niyongera kurwaruza abatumaho ibyo byitwa kwizera kurema ibitariho bikabaho nibyo nababwiye ngo kwemera ko ibintu bishoboka nubwo byabikomeye umuntu yapfuye aha none unavuze ngo ararwaye byibuze ararwaye yorohewe uravuze ati umuntu babwire ko ari muzima ahubwo yakize ntakeneye no guheka ntakeneye no guheka mwigendere niba kiranze abatumaho yego aha kagire nkuru ibyo nibyo bita kwizera kurema ibitariho bikabaho ugakorana n'impano y'ibitangaza no gukiza indwara sasa icya kabiri na ijambo rindi rya kabiri nuko ngo ni ugukura ibintu mu magambo tugashyira mu bikorwa iyo birivuze ngo gukura ibintu mu magambo tugashyira mu bikorwa Petero yasuye Tabita ubwo nze Imana Damasena agiye kuzura Liberata mu izina rya Yesu Kristo kuko ni ngombwa kuko ni ibintu bibiri yemera icya gatatu kutibagirwa ibitangaza Imana yakoze mu buzima bwawe naragiye mbona imbaraga z'Imana zihagurutse umukobwa wanjye yaramugaye ubu yarahagurutse nagiye mbona imbaraga z'Imana zivana ibisazi mu bantu ubwo rero uwo munsi ikindi ijambo rya kane
kwatura ibyiza mu buzima bwawe ntabwo twagomba kwatura urupfu ku muntu w'Imana ahubwo twagomba kuri Liberata twagombaga kumugarura mu buzima mwatura ubuzima cyane tukatura ubuzima uhituvuga ati musezerere abantu n'ubuzima ndabimubwiye umugabo n'umudiakoni umugore n'umudiakoni kazi kandi uwo mubyeyi yadufashaga kwakira abashyitsi najya mu masengesho y'iminsi irindwi ya seke ntarya ntanywa niwe wanyondoraga nkongera kugira ubuzima nava mu minsi icumi nanyweyemo amatasi abiri y'icyayi n'imineke ibiri niwe wanyondoraga nkongera gusubira ku gifu kiba cyarafatanye neza ubwo umuntu nk'urumva wamutakaza wowe keretse nta bwenge ugira mbwira umugabo ntikora ibyo aravuga ati none kujya gushyingura ntiva mu gushyingura ntashyingurwa abasezerera abaturage kandi ubwire ko umugore wawe yakize bataha bivovota birangiye mbwira abanyamasengesho batandatu nanjye wa karindwi ubundi karindwi ni ubwuzure bw'imana ndababwira nti uwacu yavuye mu mubiri ariko ndashaka kumugarura murizera ko bishoboka cyangwa murashidikanya iyo nsanga bashidikanya nari kubasohora kuko kirazira gukorana ubundi kwizera ni ukwemera ko ibintu bishoboka ukirukana umwuka wa ntibishoboka ukinjira muri birashoboka y'imana uwo mwanya urabo bati turumva bishoboka nti woke ndavuga nti tu rigiye kuri iminirimo 48 nahawe ubugingo buhoraho rwose mu gakiza turayirangiza mpita mvuga nti Liberata ndagutegetse ubugingo nibugusubiremo turacyagukeneye kuva aka kanya uwo mwanya aritsamura areguka aracyahagaze ku maguru ye na bugingo ibyo rero uwo yarazutse uwo ni uwa mbere uwa kabiri yitwa Sandrine se yitwa Habyarimana Paul nyina yitwa Mukamuna na Tereza basengera kuri ADPR paruwase Kacyiru mu Kanserege Paul ni perezida wa korali Elibeteri ya kabiri aho ngaho 98 Sandrine ava ku ishuri rya mwaka wa gatandatu primaire aramanuka bamutumye kuri butike amanuka yitura hasi abanza umutwe hasi arapfa baterura umurambo bawutwara mu rugo bazana muganga ashyiramo ibyumvirizo arababwira ati umuntu yakonje byarangiye aho byarangiye mu kwizera niho Imana itangirira ubundi abantu bagombye kwizera kugera ubwo Imana ifite ifata ibitari ikabihindura ibiriho abantu bakabibona n'amaso yabo kuko Imana twizeye irakora uko Yesu yarejo uyu munsi niko ari ninako azahora iteka ryose niyo mpamvu ryitwa kwizera kurema ibitariho bikabaho niryo rya jambo twahozeho burya Yesu umukapiteni yaramubwiye ngo tegeka umugaragu wanjye arakira tekereza ariko gutegeka itegeko ni ukuvuga ngo ndagutegetse ntabwo ari ndagusabye yego ubundi twahawe ubutware Luka 10:19 ni ijambo Yesu yivugiye aravuga ngo dore mbahaye ubutware bwo gukandagira inzoka na sikorupiyo inzoka ni satani sikorupiyo ni abadayimoni cyangwa udusimba turyana cyane n'imbaraga z'umwanzi zose imbaraga z'umwanzi zose nabitega ni za nyabingi ni amahembe n'indi mizimu yose n'abakorana nayo ijambo rya nyuma rikaba ngo kandi nta kizagira icyo kibatwara rwose ubundi iyo yitwa recommandation ni urwandiko ruguhesha kugenda mu izina rye haleluya ugakorera muri ubwo butware hanyuma ukagenda ugategeka haleluya Yesu Kristo aravuga ngo haba no muri Isiraheli sindabona kwizera kungana gutya binjiye mu nzu basanga paralize yarekuye wa mugaragu wari urwaye ni ku ijambo ryavuze muri Luka 10:10 aravuga ngo binjiye mu nzu basanga umugaragu akize ariko Yesu ngo atangazwa no kwizera kwe twari dukwiye kwizera Yesu Kristo akatangazwa nuko muri Afrika harimo abagabo bizera muri Shiro harimo abagabo bizera urikumva Amerika irimo abagabo bizera Uburayi burimo abagabo bizera Aziya irimo abagabo bizera Oceania Australia aho hantu hose donc bakamenya ko harimo abakristo bafite kwizera ntabwo ubukristo bwacu kwe ko mu magambo kwe mu bikorwa biturutse mu rwego rwo kwizera hanyuma Sandrine rero muganga arumiwe yapimye asanze umuntu yapfuye abansangana n'umupasori twa Olivier twari turi kumwe yitwa Dusabimana Olivier nyina Mukamuna na Teresa aramanuka aravuga ngo pasteur ngo umwana wanjye ngo yamaze gupfa ngo none ndashaka ko muza mukamusengera ndavuga ati reka nkubwire turahamagara umugabo wawe turitegure kumushyingura nimba ya aravuga ati we ati Imana yamuzura nti reka wowe ushidikanye ntunahanure urizera ko Sandrine yazuka ni ukuvuga ko rero icyo birivuga ntabwo gihinduka uwo mwanya numva ko umwuka wera avugana nanjye ubundi muri uku kwizera hagomba no kubamo kumva uburyo ukorana n'umwuka muri wowe umwuka wera akaganira n'umutima wawe nimba nta mana ufite kuganirizwa n'imana jya usoma ibyanditswe wizere iyo wizeye ikintu kiraba iyo kitabaye urinda isaha imana ikuzura hari byo dusengera dushaka ko biba uyu munsi imana ikavuga ngo nzabisubiza mu mwaka utaha ibyo nta kibazo icy'ingenzi izere kugeza gupfa kwawe kuko ni imana ubundi dushakaho ugihumeka wese agomba kwizera nimba barakuze inzu ugomba kwizingura ugahagarara mu butware turasenga twinjira mu mwuka amazi arashoka mu myenda uwo mwanya mpindura gahunda nabati ntago bigikomeje gusenga ngiye gutegeka mpamagara ubugingo bwa Sandrine
ndavuga ni Sandrine ndagutegetse ubugingo nibugusubiramo mu izina rya Yesu Kristo kuva uyu mwanya turacyagukenera cyari muto ntago ugomba gupfukenyutse kandi uri umwana w'inkumi yego ndavuga ati amen ayitaritsamura areguka uyu munsi yabaye umudamu yarashyingiwe aracyahagaze ku maguru ye ibyo nibyo bita kwizera kurema ibitariho bikabaho amen sinzi nimba hari kindi washaka gusobanuza nabivuze bihagije biragaragaye rero ko ari imbaraga zikomeye zitwa kwizera kurema ibitariho bikabaho ndagira ngo mbabwire damasene hariho igihe ubana n'abantu ariko wabagenzura ugasanga nta kwizera bafite abo bantu bakora iki kugira ngo byibuze kwizera kwabo kuzamuka ubundi kwizera gufite ahe mashami ashamikiraho umuntu yaheraho byibuze urabona nk'umuntu ushaka kuzamuka kuri esikariye ya nyuma ari yaheraho ni nk'iki baheraho ubundi abantu bagomba kwimenyereza kwizera kugira ngo umenye ko ufite kwizera ni iki uheri wanyu ugatangira kujya usengera abarwayi bahari kandi cyane cyane uhera ku bantu abaganga bananiwe kubera kuko hari n'igihe abantu hari gihe akorera amafaranga daimoni yabona ko umuntu yahembwa agahita aseze indwara mu rugo ya amafaranga yose akagenda mu maprive akarangira ntabwo ari ngombwa guhita wihuta ujya gutanga amafaranga ubonye ko iteka ryose wahembwe kandi indwara zikisuka suko kujya kwa muganga atari byo yes kujya kwa muganga ni byiza ariko si ihame ngo ugiyeyo kuko wahembwe buri gihe ntabwo duhemberwa kwa muganga icyo nicyo tugomba kumenya kuko satani ni umugome ajya acunga akavanga uyu mushahara nzawuserereza nzajya mbateza ibyago amafaranga yose ashire kuko nk'urugero rumwe nari mfite 530 satani abona ko nabibonye ngeze mu rugo nsanga abana bose barwaye umuriro apima 40 kandi indwara ikomeye malaria iri hejuru abava ku ishuri bose barembye ndareba nditegereza bati ni daimoni nimupfukame hano mwese atarashaka kunyiba barapfukama mpera ku mukuru ndavuga ati daimoni ndagutegetse wabonye amafaranga yanjye niba ushaka gucyana rekura kuva aka kanya njya ku wa kabiri n'uwa gatatu nimujye kuryama ntajo n'ishuri umukuru arambwira ati papa ati ntago njya kuryama njye bagende turavugana arasigara uyu mukobwa unasenge yari yaramugaye niyo mfura yanjye arambaza ati none se papa kuki umuntu arwara ntimujyane kwa muganga mukuvuga ngo murasenga ndamubwira ntumva rero umwana wanjye wowe njye ndi umubyeyi wawe narakubyaye jya kuryama nzagusubiza ejo ejo mu gitondo niho nzagusubiza ikibazo wambajije niki natekerezaga numvaga ko nibucya bakirwaye imana izaba yemeye ko barwara nzabatwara kwa muganga ariko mu butware hamwe no kwizera nta ndwara yongeye kubagaruka bwakiye bajya kwiga bisobanuye ko kujya kwa muganga ni byiza ariko si ihame kwiteka uko wahembwe uhemberwa kwa muganga uko wahembwe uhemberwa kujya gushyingura abapfuye bene abo bazimu barahaba niyo myuka mibi ya karande ihaguruka ni imivumo ya karande tugomba kuyisenya mu rwego rwo kwizera ntugahembwe ngo amafaranga akoreshe agende mu buryo bw'inyatsi utayateganirije nuko ubwo rero ibyo tugomba kubihagarika mu kwizera inote zanjye nzikoresha gahunda abana barakira baba bazima nagira ngo mbwire umuntu wese unteze amatwi ntabwo ari ihame ko umushahara wawe ugomba kuba wo kuvuza bene wanyu gusa kandi iteka donc iyo utayafite baba bazima yego waba wayabonye bakarwara iyo ni daimon waba wayabonye impanuka zigatera iwanyu waba wayabonye abajura bakayiba waba wayabonye abisuka baje kuyagusaba bakayajya ubundi ntabwo byemeye ko buri wese umwemerera ngo ndayaguha urahakana kubera ko ugomba kugira gahunda mu buzima ntabwo ugomba gutegekwa n'ibyadutse byose inyatsi zinyura henshi waba wayabonye imodoka yawe ikaba yapfuye kuki ipfa wahembwa icyo mugomba kugisobanukirwa kubera icyo uhembwa igapfa bisobanuye ngo umugisha wa satani ashaka kuwutwara ariko tugomba guhagarara mu kwizera Sandrine yarakize ubu ni muzima niyo mpamvu abantu b'imana baba bagomba gushikama bagakomera wambajije uti ese umuntu yaherayo kugira ngo yinjire muri uko kwizera icya mbere ni ukwihana ibyaha ukizera Yesu icyo ni icya mbere uri kubyumva kandi kwihana ntabwo bisobanuye kujya kwatura ngo rwose ngo ndaturibe kwatura ni kimwe bimeze nk'umuhango kureka ibyaha ni ikindi yubwiye Yesu ngo nanywaga inzoga nasambanaga ndabiretse se tu arakubabarira nta mupasoro uhageze arakubabarira nta muhanuzi waje hari abantu avuga ati njyewe ntahabaye ntibababarirwa woya kristo yarangije byose iyo wihannye arakubabarira nta kindi cyongeho cya kabiri ugomba gutera intambwe yo kwiga gusenga no kwiriza ubusa guhera mu gitondo ukageza saa 12 abo ni abana bato mu gakiza mu rwego rwo gusenga iyo ubonye amasaha 12 yashoboye wongeraho ayandi 12 y'ijoro byibura ugashyira 24 de la priere amasaha 28 mu gusenga wabona 28 wayabashije ejo ukongeraho ayandi 6 ukagira 36 mu kwiyiriza muri ubwo buryo bwo gusenga no kwiyiriza biguhesha imbaraga zo gutangira kwinjira mu kwizera icya gatatu rero ni ugukora imyitozo ijyana no kwizera nk'urugero hari igihe umuntu aba akeneye amafaranga
akavuga ati Imana ndashaka amafaranga ntabwo ugomba kuvuga ngo ndasaba amafaranga fata nk'ibibabi by'ibiti yego ubifate cyangwa impapuro wacagaguye nyishu zicunge neza nibyo bita kwizera kurema bitereho bikabaho ntabwo za mpapuro wafashe zirahindukira amafaranga mu biganza bya kuko utari umumajisiye yego ahubwo mu kwizera zihindutseyo iminsi iri imbere Imana izaguha amafaranga wayisabye twarabikoze hari ishiro tujya ahantu dufata umwanya turasenga ngiye na Damascene dufata ibibabi by'inurusu turavuga ngo uwiteka ubu ni muri weekend ni kuwa gatanu ejo ni kuwa gatandatu ejo ni ku cyumweru ejo bundi ni ku cyumweru nta mafaranga dufite kandi abakire basohokera mu biyaga no mu mahoteli hose bagiye kuryoshya natwe tuzajya murimo wawe turashaka kuduha amafaranga mu minsi mikuru mu izina rya Yesu uri kumva ni ibibabi by'inurusu twafashe mpita ninjira mu mwuka mvuga indimi ndahanura kuko ndanahanura aho mvugira ndagira ngo ufite ikibazo cy'amafaranga inzu kuyishyura byarakunaniye aya banki yarakunaniye tangira ugira kwizera kurema amafaranga mu mutima wawe ushaka akazi nutakabona urekeraho Imana irabishoboye iyo wamaze ubundi gusenga kuva nti mu magambo ugashyira mu bikorwa nuko utangira no kwiyumvamo n'inshuti yawe ukawayibwira ikibazo kandi kagikemura turasenga mpita ninjira mu mwuka ati bana banjye bakozi banjye amafaranga musabye ndayabahaye kuko mwagize kwizera murava hano mbahaye ikimenyetso kendo wite kubivuze turarebana ntiwabyumvise uko Imana ivuze ati tuguma hasasa turavana iduhaye ikimenyetso haciye iminota nk'isaha imwe umuntu ava mu handi hantu yasengeraga aswe ngo genda urasanga abagabo babiri bari gusenga ubagabanye ibihumbi makumyabiri umwe umuhica umundi irindi nono araza dusaba imbabazi aravuga ati niyumvisemo kubagabanya ibihumbi makumyabiri naratangaye none yavuze ngo niyumvisemo kubagabanya ibihumbi makumyabiri ngo mwihangane ni make kumbi twebwe ni ikimenyetso Imana yatubwiye amuhereza ebyiri za beneri nanjye ebyiri za beneri turaseka dushima Imana tumusabira umugisha bwakeye ku wa mbere Damascene abakire baramuhamagara amuhimbi 250 mufuko w'umuceri uw'isukari n'uw'ibishyimbo n'uw'akawunga arambwira ati ibintu byaje nanjye umuntu arampamagara ahita ampereza ibihumbi 300 duhurira kwa rubangura nicyo gihe nagiye ngura costume ebyiri za 80 congo ebyiri za 60 amashati abiri ya 24 dayimoni arapfa ubukene ava mu nzira kubera kwizera iyo dufite kwizera Imana ituvanaho igisuzuguro yego ubwo rero nuko abantu bagomba kwitoza kwiga ku kwizera ya murakoze cyane mugozi utari warenga ushobora kuba udafite akazi jya utera intebe ku isaha abandi batangiriraho akazi wimenyereza ufate nk'icyumweru cyose ku minsi irindwi ugahita ndagatangiye utegura ameza wirememo akazi katari kaba nibyo bita gukura ibintu mu magambo tugashyira mu bikorwa ni ugutegura ameza akazi n'intebe ukayishyiraho uri gutegura akazi uzajya kubona ubone wabonye akazi niba ushaka kuba umucuruzi hera ku bike ariko ujye ubikora avuga ati nubwo ndi gucuruza detaye kuri kimwe kimwe cyangwa ngurisha ku biro ariko ndiremamo depo mu izina rya Yesu ikindi gihe abantu bajye barangurira iwawe nuko bigomba kumera witwa Paul Yongicwe umukristo yaraje aramubwira ati ngiye nkora imikati nshaka usengera nkaguka nka umucuruzi ukomeye aramubaza ngo urashaka kuba umucuruzi umeze nkande urangurira ku bandi cyangwa baranguriraho aravuga ati ngiye ndashaka kuba uwo baranguriraho ndo bakaza kurangura iwanjye fukama aramaza tuzajya utanga icyacumi neza hari n'abakristo mugira umugisha mwahembwa ntimutanga icyacumi Imana ibabarire birya bizana umuvumo jya ufata miliyoni yawe ukuremo ibihumbi ijana usigarane 900 uze mu rusengero ubwire Imana ati Imana ngaya ntabwo nagukamera mu kitoze wangiriye neza nuhura n'ibihumbi ijana umuntu aguhaye kuraho icumi urye 90 ntagara yawe bizatuma ubona umugisha ariko abantu barikunda nyatanze nahomba ntago wahomba aramubwira ati uzajya utanga icyacumi ati cyane ikindi nitugira ibibazo by'urusengero bisaba amafaranga uzabikora ati rwose amushyiraho ibiganza aravuga ati witeka nyiringabo mwene data mwatuyeho kuba umugabo w'umucuruzi ukomeye abandi baranguriraho muri uyu mujyi wose ndakubwiza ukuri yahagurutsaho buranjeri zose nize mu mujyi ni baranguriwe ibyo byitwa kwizera kurema ibitariho bikabaho ngayo nguko Imana ibampera umugisha abantu bose baduteze amatwi murakoze cyane reka dusabe wasabira umugisha w'Imana abari badukurikiye bose ubasengera muri rusange tuzongera guhura tuganira ku ijambo rikomeye riri mu Efeso ibice bitandatu umurongo wa cumi rivuga imbaraga z'imyuka abantu barwana nazo nono tuzatuganiriza ku buryo bujyanye no kurwana mu buryo bw'umwuka kuko abantu benshi bahura n'amatake n'intambara zikomeye ariko batazi uburyo bazikuramo ubwo rero nicyo tuzaganira ubutaha ugomba kuza tukabishyira ku murongo tugasobanura abantu uburyo bagomba kurwana bitwaje intwaro zose z'Imana sira intwaro z'Imana nyine hariho umurongo wa 16 ngo kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo niko muzashoboza kuzimisha wa mubi yose yakumurira umuriro Imana ishimwe cyane tugiye gusenga Imana yo ndawunyumvise bwa mbere birashoboka
ndumu papa mfite mudamu n'abana batatu birumvikana nakiri agakiza mfite imyaka 13 mu gihe cy'1984 mu kwezi kw'12 hanyuma rero telefone zanjye ni 0782 48 74 27 iyo iba no kuri WhatsApp tujye gusenga Imana abaduteza amatwi Imana ibaho umugisha kandi by'ukuri mugomba kubiha agaciro umuntu akubwiye ijambo mu kwizera agira agaciro kandi uko amasengesho arema ibitariho bikabaho Imana data mu izina rya Yesu Kristo wazutse mu bapfuye turagushimiye muri amasaha tuganiye na bwoko bwawe tuvuze hejuru yo kwizera kurema ibitariho bikabaho wazuye ugira umurare berata arangiza ibyiri yapfuye uyu musara cyariho ku maguru ye aragenda afite ubuzima kandi umugabo warahari haleluya uzura Sandrine ari umwana ufite imyaka mike 13 mwaka gatandatu primaire ariko uyu munsi ndagushimiye kuba mukujije akaba yubatse urugo mbaraga zose ziracyakorana bugingo n'ubu wagiye ukora ibintu bitandukanye narakubonye wagurutse umukobwa wanjye afite ubumuga maranye imyaka 4 kandi kuko yari karande y'umuryango wo kuremara ndamusengera arahaguruka ubu ni muzima wakoze ibitangaza byinshi utanga urubyaro ku ngumba ndasengera abagabo n'abagore ndasengera abasore n'inkumi ndasengera ubwoko bwawe abakobwa bamaze imyaka babuze abagabo ndatura abagabo b'umugisha kuva none mu izina rya Yesu Kristo ndamenagura imifumo ya kalan ndamenagura imbaraga z'umwijima zirwanya bene ndatura imbaraga zihindura kuva kakane ndahesha ibyangombwa abantu bari mu bihugu by'Uburayi abari muri Amerika abari hirya no hino mu isi bari muri Aziya badafite ibyangombwa bahesha kuba muri ibyo bihugu ndabasengeye muri uyu mwanya lala potandoma nazala ikita do de standoma nditegereza nkabona neza yuko Imana ikinguye umuryango mwebwe mu budafite ibyangombwa isi yose iri imbere yanyu kandi Imana ibaha umugisha kuba mu bihugu mushaka kubamo kuva uyu mwanya meni ditandome nastika lala edo standoma ndumva neza kumwuka aravugana nanjye ko Imana itanze umugisha ikaba ihaye akazi abantu batari bagafite numva kumwuka arambwira ko Imana yishyuye amadene ku bantu mana mu izina rya turasenze dusengeye iki cyorezo cya corona cyamaze kwataka isi insengero zigomba gukinguka mu isi yose abantu b'Imana bakabwiriza ubutumwa bohotse nta bintu byo kwambara udupfuka mu mwaka corona yararangiye ibyo nibyo tuguhamagajeho muri uyu mwanya mwami Imana wihesha icyubahiro muri uyu mwanya mu izina rya Kristo ye turasengera Afrika turasengera u Rwanda turasengera Aziya turasengera Australia Oceania ndetse na Amerika n'Uburayi tuba turi imbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo muri aka kanya mu izina rya turirukana imyuka yo kutizera turamenagura imyuka y'ubwoba turanetarareza imbaraga za Satani mu izina rya Yesu Kristo abadamu bafite inda zanze ndabahesha itegeko ryo kubyara kuva nona imbaraga z'abarozi zabafashe ndazitesha umutwe zambuye imbaraga muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo ndahesha umugisha umuntu wese uteze amatwi uzafungura akareba ubutumwa bwiza mwami Yesu azagirirwa neza n'Imana muri uyu mwanya ndirukana za paralize ndahagarika amakanseri ndirukana imbaraga zibuza abantu gusinzira hari abarwayi kutagira ibitotsi n'abaturaho gusinzira mu izina rya Yesu nijoro bagasinzira ku manywa bakaba amaso hari n'abahona basinzira mwanya utari we mudayimoni ndamukandagiye ndaturi imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu ku buzima bwabo Mana ndagushimiye kuri hejuru y'amajuru kandi wise gusenga kwacu cyubahiro kibi cyawe sengeye ubwoko bwawe n'ibyifuzo bafite babere igisubizo kuko kwe kw'imbaraga kurushaho kuganza no gutegeka urakoze kuri Imana yumva gusenga cyubahiro kibi cy'Imana mu izina rya Yesu amen turabakunda mu izina rya Yesu Imana ibahereza umugisha murakoze cyane Imana yawe umugisha mwinshi kandi mukomeze mugubwe neza naho ubutaha amen.